uwitwa Scot noneho ibintu arabigenza ate? Yabonye amucika n'ubundi basukiye hariya i Dubai, aramucika bateganyije kurarana n'ubundi barararana, bucya yari yankwe binini n'ubundi bituma nta kintu ari buze gukora, barararana buracya. None n'ubundi kubera Scot yababaje Natasha no yatekereje ati ntabwo nzasubirayo ntajyanye imiti, noneho ndebe niba ari n'umutego yanteze, ntabwo nzasubirayo ntajyanye imiti. Murabizi ko yanamumenyesheje ko naza bazibonanira kabisa, avuga ati noneho kabisa urabizi ngenda maramaje, nta kindi kintu uzambwira kugira ngo ngiye ntanga yanjye ngusohokane nurangiza untenguhe gutya. Urumva rero ni ibibazo bikomeye cyane kuri uyu Scot. Ese wowe nihe nama wamugira? Scot se kuruzi n'ubundi bamuzi, Scot uramugira inama yo kwigendera, Scot uramugira inama yo kuhaguma, Scot uramugira inama yo kuvugisha ukuri akemera akabyivugira kuko n'ubundi papa Natasha yanze kubivuga? Scot nihe inama we wamugira? Gira inama umugira ko ari mu byago. Natasha yaje amuziye kandi yaje amuzaniye ibinini, namara kumuha iyo miti yamuzaniye se Scot ayinywe? Ese natayinywa Natasha ko yabona ko ari agatego yamuteze, kandi ko n'ubundi yamuteze ko ari agatego, kandi Natasha hanze kubyemera mugani akabwira ati ndarane n'umuntu burinde bucya. Ese none ko amuzaniye imiti aramubeshya nguki? Ko yamubeshye yuko nyine hari ikibazo afite. Umuntu yajya kukuvura ukanga, gira inama ugira Scot. Ese amubwiza ukuri? Ese yemere kumwe iyo miti? Ese agende yemere kuryamana na mushiki we? Se mugira inama y'icyo agomba gukora. Chris bamuha akazi ko kwihiga, bamuha akazi yuko agiye guhiga uwateye inda n'ubundi Kelly. Ese Chris we niye inama amugira? Chris yamaze kubaka ubucuti bukomeye na Willy, kandi Willy ari kumubwira ati umuntu wateye inda umugore wanjye byahindutse sinyimuhize, ahubwo umuntu wateye inda umugore wanjye ngomba kumuhiga. Ibi bintu wowe urabyumva ute? Ese Chris abikora ate? Chris yemere gutandukana na Willy se? Ntibyashoboka, bamaze kubaka ubumwe. None se Chris areke Kelly? Ntibyashoboka, aramutwitiye. Chris akora iki? Niyihe nama wagira Chris? Chris abahare bombi, gira inama ugira Chris. N'ubundi Willy mwabonye ko yafashe icyemezo avuga ko atakishe umugore we, noneho we gira inama ugira Chris akora iki nk'umuntu uri mu mazi abira nka kuriya? Alright, let me greet everybody from all the part of the world. My king of kings, fearless boy, humble and reasonable man, king of hustler, the new version entertainment recovering, truth man, the king of everywhere, the showcase and the showmaker, the bad boy and the better ticker, the best promoter and the best content creator, the gang in gangs, the analysis and the commenting in our deep, the vibe in the vibes, the entertainer, call me GMMG, just in mind. Harimana, we come back to my heart kabisa. The people from Easter, the people from Nafu, the people from Safu, the people from Kigali City, the people from outside of country, all of you, high greetings to you. It's my heart. Noneho uwitwa Scot ibintu kabisa sinzi uko agiye kubigenza. Umva ko bavuga noneho kabisa sinzi uko agiye kubigenza. Yacitse n'ubundi uwitwa Natasha amucika bagiye Dubai, amucika bagiye n'ubundi kurangura i Dubai. Abwo bari bajyanye akodesha hoteli imwe, yarazi yuko bari burarane n'ubundi. Uwitwa Scot yigirwa danje agura ikintu cyitwa ibinini bituma n'ubundi atari buze kumva nyine kabisa ashaka icyitwa umugore. Rero bagiye kuryamana n'ubundi biranga, bucya n'ubundi Scot yitahira kabisa. Gusa Natasha asigaye babaye nkuko mwabyumvise Scot yasha kabivuga, asigara babaye cyane. Gusa Natasha nta makuru afite, ntabwo azi ko ari bro wiwe, nagazi ko ari musaza wiwe. Ibi bikaba ari bimwe mu bintu kabisa bihangayikishije n'ubundi uwitwa Scot. Today yarabivuze ati ngiye kuza kandi ninza ntabwo uzanyira, nzakuraho icyitwa roketi. None arahageza ambwira ati kabisa nazanye icyitwa umuti nakuzaniye, urongera umbwire nguki? Urambwira yuko se noneho bitari bukunde. What do you expect which we going to be done by Scot? Uratekereza Scot yakora iki? Mugira inama. Ese Scot agende? Ese Scot ahagume? Ese Scot akora iki? Umuti waje ari buze kubwira Natasha
Natasha ngo iki, aramubwira iki, aramubeshya iki, akora iki? Aca isheni hakiri kare se, amuhengere se amucika aca isheni, aramubwira ngo iki noneho kandi yamuzaniye umuti. Bisobanuye yuko uyu mukobwa yakunze uyu musore. Arakora iki? Kandi yamukunde urukundo runo rusanzwe, runo rwa sex, only sex. Arakora iki? Nta nubwo yamukunze wenda ngo avuge ngo yaramukunze ngo bazabane, yamukundiye only sex. Scot akora iki? Mugira inama kabisa, agende se, amucike se, cyangwa agume hariya se, avugisha ukuri, amubwire yuko ari mushiki wese. Akora iki? Uwo ni Scot kabisa, ugira icyo ugira inama umugira. Bobo nawe bamugereye ku ngingo yo kureka umwuzukuru kabisa, arumva yuko nunga ari kumubwira ati se umwuzukuru wundi wamuretse, umwuzukuru wamwihoreye n'ubundi ukabivamo ko n'undi Natasha bivuyemo. Nawe nyine agakomeza agashaka kwiyemera kuri se, kandi turabizi twebwe yuko n'undi Bobo agize amahirwe yabona nyine yabivuyemo, yabatomboye kabisa, ntabwo yakongera kwirirwa guka kuko turabizi ikibazo afite. Noneho Kelly yiyeguriye kuri Willy, ashobora kuzabura byose kabisa. Urabona yuko Kelly ari gutangira noneho abwira Willy icyo abonye, abwira Willy ibyo ashaka, kandi urabizi neza yuko n'ubundi Willy nawe n'umwe mu bantu n'ubundi hano muri iyi filime bigaragara nkaho n'ubundi we wenda nk'ejo agiranye ikibazo n'ubundi na Kelly n'ubundi akagenda. Urabona yuko Kelly ashobora kujya kwa Chris, kandi Chris yamaze kubaka ubucuti bukomeye na Willy, na Chris akagira ubwabo bwo guhita mutunga. Haracyarimo akabazo kabisa hagati ya Willy na Chris, kandi mwiyumviye Chris avuga yuko gutandukana na Willy bitoroshye, kandi ubona yuko Willy yamwizeye ibintu byose, inama zose niwe abigisha, niwe abigira. None se biragenda bite noneho kuri Kelly? Kelly inama we bamugira so kwigumira hariya, ubusa arasanga Chris, urabona biri bugende bite? Chris nyine arapfa kabisa. Chris munye uko n'ubundi byanze bikunze ari mu mazi abira, amahirizo ari bupfe kuko bamuhaye akazi ko guhiga uwateye inda Kelly. Ese murabona ari bumuhiga ate? Ari bumubone uwateye inda Kelly? Chris urabona ari bumuhiga akamubona? Ese namubona ari bwihige? Chris agiye kwihiga se? Ibi tubyemere ko umuntu yakwihiga bigashoboka. Ubwo reka turebe nyine kabisa, tubereke turebe ukuntu bigiye kugenda niba agiye kwihiga. Ni imwe mu bintu tugiye kureba turebe uko bimeze kabisa. Gusa murabona ko Willy yamaramaje, haracyarimo ikibazo gikomeye cyane. Reka nkushimire n'ubundi wo kumuje kubana natwe, musaba gukora subscribe kuri The Manifest TV, nimba utari wayikora, comment, like, share kugira ngo ibintu byacu bikomeze bigene neza cyane. Genari GM, the best king of kings, GM just in mind. Murabizi cyane ko mbakunda. Ciao ciao.